Umugabo witwa Siborurema Jean Marie Vianney wo mu mudugudu wa Nyakariba mu kagari ka Musezero umurenge wa Gisozi yitwikiye mu nzu n'umwana w'imyaka 3 n'igice maze abaturanyi bamukuramo batarapfa nkuko bigarukaho na bamwe mu bamutabaye. Ubonye ejo mu gitondo, ariko ejo mubona mu gitondo nta mwana ari kumwe nawe, ntago twe tuzi aho yamusize uwo mwana. Turangije ndavuga ati se aragenda nyine, amaje kugenda nimugoroba, nge nago nzi isaha yatahiye nta nubwo nzi umwanya yaje. Mu gitondo nibwo nabyutse nge kubana mva umuntu arakinguye hariya mu nzu, nibwo twebwe twagize twicaye hano tugiye kumva twumva esansi iranutse. Noneho ngewe no mama nyine yarateruye umwana, ndavuga ati reka nge kureba. Ndamanuka ngeze hara ku rugi, hari ahantu akarido gatoya kahagaragaraga mu nzu, ndareba. Ndebye mbona uriya mugabo afite umwambi uri kwaka, mbona ateruye akana kari kurira, agaterura amacuri, ahita agashumika. Agashumitse nanjye nazamutse niruka, ngeze hano aho uyu mupapa yicaye, mpita nikubita hasi nubitsinda ndi kuvuza induru. Ubwo twahise twiruka tugeze ku irembo nyine turahuruza, nibwo baje baramutabara gutyo. Ariko ngewe ibintu nabonye esansi nayibonye, ariko nyitaji ngewe ko nabona nta makimbirane numvaga muri izi ngo zacu. None ndavuga ati bw'umugabo ari kumwe n'umwana nakise nk'akantu k'akaji, ntabwo rwose ngenda mbikurikirana, yuko mbikurikirana kuko nigeze kumubona afitanye amakimbirane n'umugore, iyo nyimukurikirana banahise mufata. Ngiye kumva numva umudamu wari uri hano badamare baryamye hariya, ngiye kumva numva ngo po ibintu biraturitse. Amahirwe ageze aguriye umuntu azaramo, twahise tuza gutya tugera hariya, twari turasoza twigendeye. None ngita mfata ipiki twagize n'amahirwe hano amasuka, nahise nkubita byatari, nahise inzu ngita nyibomora, n'abandi bagabo twari turi kumwe hariya munsi y'idirishya ni wasenye, ninge wasenye, n'abandi bagabo twari dufata turi kumwe hariya. Twakoresheje buryo ki tugira vuba, nuko twumvishe metalike tunaniye duhisenya ku idirishya hariya, n'abagabo twari turi kumwe tumuvanamo. Umwana ashobora kuba yavuyemo ari muzima, yuko ntabyo twahimbira 5 twagize vuba na vuba ahita avamo. Nuko rero umugabo tuba tumugezeho dusanga yababutse, nta kindi. Yarari kumwe n'umwana mu cyumba, n'akana ahubwo yagafumbatije, yuko nese nkubita mu birahure bita bibomoka, yagafumbatije. Umwana ntabwo ugeze atakatabaza, umwana yatatse ubwo twita tumwumva, ahubwo yatabari abadamu bari baryamye hariya. Nyabe n'abantu umwana mwere nko muri iki cyorezo hari n'ibyo kiramira, kwa kundi abantu batari muri izi ngo ubusaba bwahumuye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi Madame Musasangowe Providence avuga ko Siborurema ibyo yakoze yari yabiteguye, kuko kuba yari yaguze esansi byonyine bihagije kugaragaza icyo yateguraga, nubwo abaturanyi be batabimenye mbere y'igihe. Mu nzu arafunga yitwikiramo, kuko yari yaguze esansi yitwikiramo, ndetse yafashe n'umwana we asa nk'umwiziritseho, bajya ku buriri amena esansi aratwika. Amakuru genda twavuga duhawe n'abaturanyi nuko yari ahamaze igihe cy'ibyumweru 2 yimukiye ahangaha. Muri ibyo byumweru 2 yahamaze rero akihamara icyumweru kimwe yagiranye amakimbirane n'umugore, niko abaturanyi batubwiraga. Umugore afata umwanzuro wo kumuhunga, ajyana n'umwana muto yari afite, ahasiga we uwo mugabo n'uwo mwana. Ikigaragara rero nuko iruhande aho ngaho mu nzu hari harimo amacupa menshi y'inzoga, bigaragara ko yari yananyweye, ndari igikorwa yateguye. Abaturanyi rero mu by'ukuri bari bataramenya neza ubuzima bayeho kubera igihe gito yari ahamaze. Ikindi rero nuko babonye azinjirana kantu k'agacupa kuri iyo esanse, bo bari bagize ngo ni naji afite, ntibabyitayeho. Bigaragara ko yari yabiteguye. Ntabwo rero aka kanya turamenya icyatumye ashaka kwiyambura ubuzima. Buriya naza kumera neza kuko bamutwaye kwa muganga, turaza kumenya amakuru nyirizina y'icyari kimuteye kwiyambura ubuzima. Bitewe n'igihe gito uyu mugabo Siborurema Jean Marie Vianney yaramaze yimukiye muri aka gace, uretse kutamenya icyo yakoraga ngo nta nuzi impamvu yamuteye gukora ibi. Gusa ikizwi ngo nuko hari hashize iminsi mike atandukanye n'umugore we kubera amakimbirane bagiranye.
Abaturanyi bavuga ko Siborurema afitanye abana babiri n'umugore we, uwo yatwitse akaba ari we mukuru wari mu kigero cy'imyaka 3 n'igice, naho umuto tutabashije kumenya imyaka ye akaba yari kumwe na nyina. Kugeza ubu Siborurema Jean Marie Vianney n'umwana we bakaba bakuwe mu nzu batarapfa, kuri ubu bakaba bari kuvurirwa ku bitaro bikuru bya Kacyiru. Babakuramo Pedro, TV1.